Umvise gusenga kw'iyi minsi mwami kuva twaza imbere yawe mu minsi 7 dushaka mu maso hawe. Twaje mwami abagufitiye inyota, dufite imitima ikunyotewe, turifuza kubaho kwawe kwinshi, turifuza kubaho kwawe gusesekaye mwami w'abami, turifuza kubaho kwawe kutari amagambo, kuko ngo ubwami bwawe si amagambo ahubwo n'ubw'imbaraga. Turagushaka, twahuye nk'abahungu bawe n'abakobwa bawe, imitima yacu ikunyotewe mwami w'abami. Umutima wanjye urakwifuza mu mbaraga zirenze izo namenye, urakwifuza mu kubaho kwawe gusesekaye kurenza uko namaze gusogongera. Umutima wanjye urakunyotewe, ndifuza kureba mu ruhanga rwawe heza, ndifuza kubaho kwawe kuzuye, ndifuza imbaraga zawe zisesekaye zuzuye mu buzima bwanjye, ndifuza urukundo nk'urwawe Kristo, ndifuza kurushaho gusa nawe, ndifuza gutera indi ntambwe iruta iyo nari narateye, ndifuza inyota iruta iyo mfite, ndifuza ibihe biruta ibyo nigeze kugirana nawe, ndifuza n'imahishurirwa ruta iyo nari narayabonye, ndifuza Uwiteka Mana Nyiringabo kukwikoreraho. Twaje dusiganwa Uwiteka Mana Nyiringabo, tumeze nka wa mugore wavaga amaraso mwami mu gihe kirekire, avuga ngo nubwo namukoraho gusa, ndifuza kumukoraho gusa mwami w'abami. Uko niko imitima yacu yaje mwami, dufite byinshi tukunyoteweho. Twaje mwami tuvuga ngo nitumukoraho ubuzima bwacu burahinduka. Twakuzaniye intege nke zacu, twakuzaniye ibidashitse, twakuzaniye ibituzuye kugira ngo twuzuze Uwiteka Mana Nyiringabo. Ndaguhamagara mu buzima bwanjye bwite, ndaguhamagara mu buzima bw'abanje, ndaguhamagara mu buzima bw'abo tugendana, ndaguhamagara mu buzima bw'itorero, ndaguhamagara mu gihugu cy'u Rwanda. Turagukeneye Uwiteka Mana Nyiringabo, turashaka ubuzima busa nk'ubwagukozeho, turashaka ubuzima busa nk'ubwabahuye nawe. Baruteremayo yaragutsakiye, aragutsakira Uwiteka Mana Nyiringabo, azamura ijwi atitaye ku cyo basigara bavuga, atitaye kuba muri ruhande, cyane cyane ko atanabarebaga, ariko yari yumvise ikiriri uri mugendera mu Uwiteka Mana Nyiringabo. Uko niko twaje, twasize ibiduca intege, twasize ibitubwira ngo se muracyasenga, ese igihe mwasengeye. Twaje kugutsakira tutitaye kuri ibyo byose, kuko tugushaka kandi twuzi ko witwa Uwiteka Imana ishobora byose. Iryo ni ryo zina ryawe, niko wivugiye Uwiteka Mana Nyiringabo. Twaje mwami w'abami, dusufite ibyuzuye imitima yacu, ibisobanuka n'ibidasobanuka, ibisobanye n'ibicurikiranye Uwiteka Mana Nyiringabo. Twazanye n'ibiri ku murongo, ariko twabeba tugasanga nabyo bifite icyo bibuze mu Uwiteka Mana Nyiringabo. Twaje mwami twemere tukubone, turifuza ubuzima bumeze nk'ubwakubonye mwami w'abami. Uri Imana y'imbabazi, uri Imana y'imbaraga, uri Imana y'ubuntu bwinshi, uri Imana ikiza ibyaha, ugakiza indwara, ugakiza ubukene, ugakiza umutima mubi. Uri Imana ikora ku kintu cyose kitugize, uri Imana ikiza ubwibone ikatwuzuza guca bugufi. Uri Imana ivura harwaye hacu. Se wa mwana urwaye igicure yarakubwiye ngo nkiza kutizera, aragutakira ngo nkiza kutizera. Yaraje imbere yawe akubwira ngo niba ubishoboye unyirize umwana. Uko niko twaje kugira ngo ukize uburwayi bwo mu mwuka, ukize uburwayi bwo mu mubiri, ukize uburwayi bwo mu buzima, ukize uburwayi bwo mu marangamutima, ukize uburwayi bwo muri finance. Ukora Uwiteka Mana Nyiringabo, uri Imana ishobora byose, uri Imana imenya byose. Ndakwinginze gukore ku gisuzuguriro akenyereyeho, ukore mwami ku giteye isoni, ukore Uwiteka Mana Nyiringabo ku ntege nkeya, ukore Uwiteka Mana Nyiringabo. Ukize uburwayi bwo mu mwuka, ukize mu bugingo, ukize mu mubiri, ntagira agace na kamwe gasigara kadakozweho nawe. Ntago dufite isoni zo kuzahuri, kuko ushobora byose mwami w'abami. Uriya mugore yagukozeho arakira, Baruteremayo yagutakiye akira umuhumyi, abanyabibembe mwami wabakozeho barakira. Uwiteka Mana Nyiringabo, uri Imana ishobora byose, niryo zina ryawe. Abagabo b'intege nkeya bazamutse mu cyumba cyo hejuru, ubamaramwe intege nkeya. Turaguhamagara mwami w'abami ngo udukoreho mu mwuka, udukoreho mu mubiri, ukora ahantu hose Uwiteka Mana Nyiringabo. Turashe mwami w'abami ngo ubuzima bwacu buse nk'ubwakubonye. Reka agace kose mwami katagaragara mu icyubahiro cyawe ugakoreho Uwiteka Mana Nyiringabo. Agace kose kangize karimo intege nkeya ugakoreho Uwiteka Mana Nyiringabo. Ngwino hagurutse ingabo hagati muri twebwe, ngwino hagurutse ingabo zabatuwe, ingabo zabohotse muri Egiputa. Baratsikamiwe, bamara imyaka batsikamiwe, ari abaretwa, ariko kuri Pasika umunsi wo gutabarwa ibintu birahinduka. Abahoze ari abaretwa basohoka ari ingabo ziteye ubwoba Farawo, ingabo zidatangirwa n'inyanja, ingabo mwami zahawe umugisha
nawe, ingabo zikoreye ubutunzi bwo muri Egiputa. Uwiteka Mana Nyiringabo, mu ntege nkeya zabo tuzamukana, mu ntege nkeya zitugize nk'iri tsinda, uduhagurutsemo ingabo Uwiteka Mana Nyiringabo, ingabo zinyaga Satani, ingabo zinyaga ibyo twahoze twaranyazwe imyaka myinshi, ingabo zikurwa mu buretwa, ingabo Uwiteka Mana Nyiringabo, hagurutse ikiriri cy'ingabo hagati muri twebwe kugira ngo udutsume, kugira ngo udukoreshe mwami w'abami. Waravuze ngo nidusabe Data ngo yohereza abasaruzi, ngo kuko ibisarurwa ari byinshi ariko abasaruzi bakaba ari bakeya. Uwiteka Mana Nyiringabo, ngwino ukore kubiduhetamishije maze utwemeshe duhagurutse nk'ingabo ziteguye gusarura muri iki gihe cya nyuma. Kora ku buretwa bwose bwamubujije guhagarara nk'umusaruzi, uburetwa bw'ubukene, uburetwa bw'indwara, uburetwa bw'ibyaha, ubukore Uwiteka Mana Nyiringabo kugira ngo haguruke ingabo yo gutuma mu gihe cya nyuma. Erega watugize intumwa mu cyumba cya Kristo. Twaguhagararira gute mwami tutabashije gusenga? Twaguhagararira gute mwami ibyanditswe tutabyumva? Twaguhagararira gute tutuzi imbaraga z'Umwuka Wera? Ngwino dukoreho mwami w'abami, ukore ku kintu cyose kitubuza kuguhagarara uko bikwiriye. Ngwino ukore Uwiteka Mana Nyiringabo, ngwino turemera imitima mishya, imitima isa nkawe. Kora ku kintu cyose mwami w'abami cyaba mu mitima yacu gituma tutakubona, kiba nk'igisika gituma tutabona ubwiza bwawe. Vura, gorora. Niba abaganga bo mu isi bajya bagorora ingingo zahetamye zikajya mu buryo, gorora ubuzima bwacu ahantu hose bwagoramye, aho bwagoramishijwe n'imibabaro, aho bwagoramishijwe no kutamenya ijambo ryawe, aho bwagoramishijwe n'ibyaha, aho bwagoramye uhagorora Uwiteka Mana Nyiringabo. Kora kuri buri gace, kora kuri buri gace. Sura mwami buri mwana wawe wazamutse mu cyumba cyo hejuru, sura umukobwa wawe n'umuhungu wawe, cisha kugira neza kwawe imbere y'ubuzima bwe. Uwiteka Mana Nyiringabo, umva gutaka kwe, umva kuniha kwe, umva gusenga kwe, umva no guceceka kwe igihe nta jambo afite, umva gushyira amavi ye hasi, umva kukuzamurira amaboko, umva kuririmba kwe, umva kuba imbere yawe yicaye gusa, byose bifite ijwi. Reka ubyumve Uwiteka Mana Nyiringabo, maze umugirire neza, maze umanukire kumutabara. Turaguhamagaye Uwiteka Mana Nyiringabo, kuko tuzi ko ushobora byose, kuko tuzi ko nta kikunanira. Uri Imana y'imbaraga, uri Imana ihindura ibihe, uri Imana inyuranye ibihe, uri Imana igusha imvura, uri Imana ivisha amazi mu bitare, uri Imana ica inzira ikavusha amazi mu bidaturwa, uri Imana yibonera hica no mu butayu, uri Imana ibona amazi mu bitare, uri Imana ishobora byose. Mwami, kutizera kwacu kujya mu mibare tukavuga ngo n'ibintu byashoboka ngo ndetse birananiranye, uko niko umugaragu wawe Mose ahagaze aravuga ngo abantu tugendana n'inzovu nyinshi ntabyo kurya wababonera muri ubu butayu, kuko mwami yabonaga bigoye no kwivovota kuri kwishi. Uwiteka Mana Nyiringabo, hari ibyo tureba tukabona ntibyashoboka, ariko wowe wahamagaye bakarya bari mu butayu, ugahamagara inyama bakazibona. Uwiteka Mana Nyiringabo, umugaragu wawe yari yakubwiye ngo nurwazana amafi yose yo mu nyanja ngo ntabwo wabona inyama zihagije aba bantu. Niko tujya twitegereza mu maso y'umubiri tukabona naho byava nta naho byaca, ariko witwa Uwiteka Imana ishobora byose. Niryo zina ryawe, niryo zina ryawe, niryo zina ryawe. Ngwino Uwiteka Mana Nyiringabo, ucisha kugira neza kwawe kose imbere y'ubuzima bwacu. Ngwino Uwiteka Mana Nyiringabo, ngwino tugirire neza, ngwino twiyereke mwami w'abami, ngwino twiyereke. Ni twebwe abahungu n'abakobwa bagarutse, twagarutse kuko hari aho twigeze kukubona, hakaba ari n'ahandi tugushaka. Tuziteka twikoreye amashimwe, ariko twikoreye n'ibyifuzo. Ibyo byose ubasha kubyumva. Dufite amashimwe y'inzuzi nyinshi watwambukije, dufite amashimwe y'imisozi twaminutse, dufite amashimwe y'amarira twahanaguye ku maso, dufite amashimwe y'ibyo twasengeye mu myaka yatambutse uyu munsi tubihagazemo, dufite amashimwe y'aho twakubonye mwami w'abami, dufite n'ibyifuzo by'aho turimo tuguhamagara mwami w'abami. Turashaka ubuzima buhindutse, ubuzima buhindutse mwami w'abami, ubuzima buhindutse, ubuzima buriho ibimenyetso by'ineza, ubuzima buhindutse mwami w'abami, ubuzima buhindutse, ubusabane bwigiye imbere, ubusabane bwimbitse. Yesu, twarakubonye mu ijambo ryawe ngo buri joro wararaga ku musozi usenga, bwacya mu gitondo ukajya mu mirimo
imirimo, ugakora ibitangaza n'ibimenyetso, buri joro ukongera ukararusabana na data, bwacya mu gitondo ugakora. Turashaka ubwo buzima butari amasengesho y'urusaku gusa, ubuzima busenga bukongera bukamanuka bukazana impinduka, ubuzima mwami butindana nawe mu cyumba cyo hejuru bukamanuka ibintu bigakoreka, ubuzima Uwiteka Mana Nyiringabo butuzanira impinduka, aho dukorera bakabona impinduka, mu mago yacu bakabona impinduka, abatugendana bakabona wowe muri twebwe. Uwiteka Mana Nyiringabo ngwino ukore ku ngeso zacu zituma abo tubana batamenya kuri Kristo muzima. Ngwino Uwiteka Mana Nyiringabo ukore kuri kamere yacu ituma abantu bibwira ko Kristo utariho, ko Kristo udakora, kutagihari, ko ibitangaza n'ibimenyetso byarangiye, ko nta bukristo bw'ukuri bugihari. Ngwino ukore ku ngeso zacu zatubera barriere ituma abantu batakumenya. Ngwino ukore ku ntege nkeya zacu zatuma mwami bibwira yuko udakora, ko ibitangaza n'ibimenyetso bitakiriho, ko gukira indwara zikomeye bitagihari, ko kuzuka ko bapfuye bitakiriho. Ngwino utumaremo intege nkeya mwami waba, ngwino utumare mu bwibone bwatuma utadukoresha mu mbaraga. Ngwino tugeze ku rugero rushyitse, urugero rushyitse, urugero rushyitse, urugero rushyitse, urugero rushyitse mwami waba, rwatuma udukoresha tutagukojeje isoni mwami waba, tutagukojeje isoni. Urugero rushyitse rwatuma udatinya kudutuma buri kintu cyose na buri hantu hose, no kudukoresha umurimo warimo wose. Ijambo ry'Imana ryavuze ngo mu nzu y'inyumba ngo harimo ibikoresho byinshi, harimo iby'ifeza, harimo iby'ibiti, harimo iby'ibumba, ariko harimo n'iby'izahabu bishobora gukoreshwa imirimo y'icyubahiro. Dutunganye mwami mu cyumba cyo hejuru, twizanye mukunzi mwiza, turembujwe n'ijwi ryawe Mwuka Wera, kugira ngo udutunganye utumaremo inkamba zose, kugira ngo dukoreshe imirimo myiza y'uburyo bwose, imirimo yose y'icyubahiro mwami. Ntagira ahantu namwe wifuza kunkoresha ngo nunkebuka usange ntihashyitse, ngo nunkebuka usange singejeje ku kigero gikwiriye. Uturebe neza mwami w'abantu, twebwe abahungu bawe n'abakobwa bawe, ututunganye, utuboneze, utuvugutire, kugira ngo wifuza kumukoresha nibyo wifuza kumukoresha agaragara ashyitse, agaragara yuzuye, agaragara bibashije. Uwiteka Mana Nyiringabo ukora umurimo wawe mu mitima yacu, maze udutume, maze udukoreshe, maze imiryango dutahamo igira umugisha yuko tuyirimo, maze amaofisi twicaramo agira umugisha yuko tuyarimo, maze abavandimwe tuvukana nabo bagira umugisha yuko tuvukana nabo. Aho dutuma mwami w'abami, tuguhagararira uko bikwiriye, duhinduke igisubizo muri iyi si icuza umwijima, duhinduke umunyu muri iyi si yashize mu buryohe, duhinduke itabaza ryaka cyane muri iyi si yuzuye umwijima. Udukoresha Uwiteka Mana Nyiringabo, utuboneze mwami, utuboneze turabonera, udutunganye turatungana. Twaje mwami gukora umurimo muri twebwe, ngwino ukora umurimo muri twebwe. Nasomye ijambo ryawe rirambwira ngo bajya kurobanura abadiyakoni bambe, bashatse abantu bashimwa, abantu buzuye ubwenge, abantu buzuye umwuka wawe. Uwiteka Mana Nyiringabo ngwino dukoreshe, babona abagabo nk'aba Stefano ngo buzuye ubwenge, buzuye umwuka wera, bashimwa n'Imana kandi bashimwa n'abantu. Uko niko yashoboye kuguhamya, bamutera amabuye arakomeza araguhamya, arinda apfa akiguhamya. Ngwino dutunganye Uwiteka Mana Nyiringabo, wibonera abahungu n'abakobwa bafite umwuka wawe, babatizwa mu mbaraga z'umwuka, buzuye ubwenge bw'ijuru, bashimwa nawe kandi bashimwa n'abantu. Ngwino dukore mu murimo Uwiteka Mana Nyiringabo, ngwino twubake mwami w'abami, turubakika. Ngwino twuzuze inyota yo gusenga, dusenge turi hano, dusenge turi twenyine, dusenge turi kumwe n'abantu, twiherere turi kumwe nawe. Ngwino twuzuze inyota mwami w'abami, ngwino dusobanura ibyanditswe, ngwino duha urukundo rw'ijambo ryawe mwami w'abami. Erega utaduhumekeye bizamera nk'ibinyamakuru bisanzwe, bizaba nk'inkuru twigeze kumva zigatambuka nk'izindi zose. Ariko wagendanye n'abigishwa bawe bajya mu kiraro cya Damasiko batamenye ko ari wowe, hanyuma umaze kubamanyagura umutsima ngo amaso yabo arahumuka barakubona. Hari ikintu gishya wakora Uwiteka Mana Nyiringabo ku buzima bwacu, natwe tukakumenya. Bagenda bakubwira inkuru bazi ko uri umugabo usanzwe, ariko umanyaguye umutsima amaso yabo arahweza, barakumenya Uwiteka Mana Nyiringabo. Ngwino ukiri ikintu gishya, ni wowe uzi izina ryacyo, ni wowe uzi icyo gikorwa wakora imbere y'ubuzima bw'umwana wawe. Amaso yagahweza, ikindi kimwe ngo bahumekeraho, ngo batagira gusobanukirwa n'ibyanditswe. Uwiteka Mana Nyiringabo mu cyumba cyo hejuru umuriro urabatungura, uvuye mu ijuru, abanyantege nkeya buzura imbaraga, batangira kugukorera mu mbaraga, baramanuka bakora ibitangaza n'ibimenyetso. Turagushaka Uwiteka Mana Nyiringabo, turagushaka nk'uko tugusoma muri Bibiliya.
iyo twitegereje ubuzima bwacu n'itorero rya none dusanga bidasa n'ibyo dusoma muri Bibiliya. Turashaka ubwo buzima bukwiriye, ubwo buzima bwinshi, ubwo buzima busesekaye, ubwo buzima burimo wowe mwinshi, icyubahiro cyawe cyinshi, presence yawe nyinshi, imbaraga zawe nyinshi, gusa nawe, urukundo n'urwawe, imbabazi nk'izawe. Ijambo ryawe ryaratubwiye ngo se ni gute twavuga ko dukunda Imana tutabonye, tudashobora gukunda bene data. Turasenze ngo mu cyumba cyo hejuru Mwami tumanuke tugwije urukundo Mwami w'abami, rwo gukunda abacu, abadakunditse, abantu bose uzana iruhande rwacu. Turifuza kumanuka dusa nawe, utwuzuza umutima w'impuhwe, ujya gukora ibitangaza byo kugira imigati myinshi, ngo wafashwe n'impuhwe, ufatwa n'imbabazi nyinshi, ubona abantu bagukurikiye ngo bameze nk'intama zitagira umwungeri. Uwiteka Mana Nyiringabo, wabagaburiye mu mutima w'ibitangaza, mu bitangaza bishingiye ku mutima w'impuhwe, ku mutima w'imbabazi. Ntiwari urimo gukora amazina. Uwiteka Mana Nyiringabo, turagusaba umutima umeze utyo, turagusaba umutima umeze utyo, umutima utarushanwa nabo wadutumanye nabo, umutima umeze utyo, umutima umeze utyo. Ngwino ukora umurimo mu mutima wacu Mwami w'abami. Niba wari warabikoze mu mutima wa Dawidi akarira cyane, kandi Sawuli wamuhigaga yapfuye, akibaza wabanguriye amaboko gukora kuwasizwe. Niba yarafite umutima umeze utyo, akabona Dawidi nk'umwinjiro w'ubuvumo, yaramufite ashobora kumwica, ariko ntamwica. Uwiteka Mana Nyiringabo, kandi Sawuli yamuhigaga kugira ngo amwice. Niba warabikoreye Dawidi ari mu isezerano rya kera ridatunze umwuka w'Imana uhahora. Uwiteka Mana Nyiringabo, nankaswe twebwe dufite umugisha wo kuzamuka mu cyumba cyo hejuru. Ngwino twubake bundi bushya Mwami w'abami, ngwino twubake. Wubaka abagore bananiwe kubabarira abagabo babo, ngwino wubaka abagabo bananiwe kubabarira abagore babo, ngwino wubaka abavandimwe batavugana n'abavandimwe babo kandi bose bitwa abakristo. Ngwino twubake Uwiteka Mana Nyiringabo, ngwino wubaka abakozi bananiwe kubabarira abakoresha babo, ngwino twubake Uwiteka Mana Nyiringabo, ngwino wubake utwubaka abanyamadini batavugana n'abanyamadini bagenzi babo, ngwino twubake Uwiteka Mana Nyiringabo, ngwino twubake mu bice byose bitugize ntitwifuza gukorwaho mu gice. Ngwino twubake utwubake mu buryo bw'ibitangaza. Nasanze ari wowe ukora igitangaza mu mutima w'umuntu, umuntu akabasha kubabarira. Ni wowe ukora igitangaza, umuntu akabaho nta muntu yanga. Ni wowe turemera imitima mishya Uwiteka Mana Nyiringabo. Ngwino Mwami w'abami, ngwino twubake Mwami w'abami, wubake n'imitima y'abananiwe no kwibabarira ubwabo, bakaba batarimo kwigirana imbere nawe Mwami, kubera ibyo bakoze n'amateka babayemo. Bananiwe kwemera ko wakoreshwa nawe, bananiwe kwemera Mwami kuri umunyembabazi, bananiwe kwakira amahirwe akurikiraho Uwiteka Mana Nyiringabo. Iyo turimo duhamagara, ijwi ryawe rihamagara, bumva batari bo babwirwa, kuko bumva ubuzima bwabo bwishwe. Kandi Uwiteka Mana Nyiringabo, uri Imana y'amahirwe ya kenshi. We wakoresheje Rahabu, wakoresha abarahabu bo muri iyi myaka, we wakoresheje Sawuli umwicanyi, wakoresha ba Sawuli bo muri iyi myaka. Wowe Mwami w'abami, wowe wasanze Petero wakwihakanye ukamwongera amahirwe, niko wakoresha abakwihakanye muri iyi myaka. Uri Imana y'imbabazi n'ubuntu bwinshi. Ngwino duhagurutse Mwami w'abami, ngwino duhagurutse Mwami, turakwemereye Mwami w'abami, turakwemereye twe kuguma ku rwego rumwe, turakwemereye Uwiteka Mana Nyiringabo, kugira ngo twigirane imbere nawe, twigirane imbere nawe Mwami. Uduhagurutse mu mbaraga zawe muri ibi bihe by'intege nkeya Mwami. Ntitugume mu ntege nkeya, ntitugume ku rwego rumwe, ntitugarukire bugufi. Udushyire mu inyota y'ibyagutse, udushyire mu inyota Mwami w'abami, ukore ku maso yacu kugira ngo turebe nk'uko ureba. Aho ushyize umutima ariho udushyira umutima Mwami w'abami. Ibikuraje inshinga bari byo bituraza inshinga. Icyo wifuza nuko abantu bose bakizwa, ariko tujya tubikorana ubwoba, ibyawe tukabivugana ubwoba, tukabyamamazanya ubwoba. Uwiteka Mana Nyiringabo, ngwino twuzuze ubushizi bw'amanga, ngwino dukoreshe mu mbaraga zawe Mwami w'abami. Urakoze Papa, icyubahiro cyose ni icyawe, ubutware no gukomera ni ibyawe. Ninde wagereranywa nawe? Ninde wundi wo gushimwa atari wowe? Twagiriwe ubuntu bwo kwitirirwa izina ryawe, twagiriwe ubuntu bwo kuba ahantu
twitumbira mu maso hawe, twagiriwe ubuntu mwami w'abami, nta gisika kiri hagati yacu nawe, nta kidutandukanye kubw'amaraso y'umwana w'intama. Twaremewe kubw'icyo Yesu yakoze ku musaraba, twahindutse abana mu rugo rwa data, ntituri ibibyarwa. Umworera muremure wadutandukanyaga wakuweho kubw'icyo Yesu yakoze ku musaraba. Urakoze ko watwemewe, urakoze ko gusenga kwacu kwemewe, urakoze ko waduhinduye abana, urakoze kubw'imbabazi zawe. Tuguhaye icyubahiro mwami w'abami, urakoze mwami, uri mwiza. Reka tumukomera amashyi, tumuvugirize impundu. Haleluya. Ni mwiza. Haleluya. Yuzuye kugira neza n'imbabazi nyinshi. Haleluya. Pardon. Kumuvuga ni byiza. Ntabwo birambirana. Reka tumuhe icyubahiro. Haleluya. Imana ibahe umugisha, mwakoze kuza gusenga kandi murakoze gukomeza gusenga. Nta sengesho na rimwe ritakara hasi na rimwe. Kandi mu isi y'umwuka hombi barabizi. Habisi y'ubwami bw'umucyo, habisi y'ubwami bw'umwijima, bose barabizi kuko bose bagira icyo babikoresha. Haleluya. Niyo mpamvu Satani yanga ko dusenga, niyo mpamvu ijuru kandi naryo ryifuza ko dusenga mu buryo bwose bwo gusenga, kuko amasengesho n'ibikoresha Imana ikoresha umurimo wayo. Amen. Reka tuganire ku magambo ari mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa. Haleluya. Turahera ku gice cya mbere, murongo wa mbere tugeze kwa 8, tuze kongera dusome ahandi. Ndifuza kwa wanyoterwa n'ubuzima burimo imbaraga z'Imana. Haleluya. Amen. Aba kumvise usenga n'urusaku, murabizi tugira urusaku, nanjye ndarugira. Ariko abatwumvise dusenga n'urusaku bazabone n'ubuzima bwahindutse. Siko bimeze? Amen. Haleluya. Nkuko twabivuze ku cyumweru kuri Pentecote, murabizi habaye ijwi rivuye mu ijuru, riza rimeze nk'umuyaga uhuha cyane, hanyuma abantu baza kureba. Tekereza iyo umuyaga uhuha gusa ugahuha, rusaku rukaba, bikagenda bityo, nta kintu kivuyemo. Haleluya. Uko uzamutse mu cyumba cyo hejuru kugize ibihe byo gusenga no kwiyiriza ubusa no gushaka mu maso y'Imana, uzajye wifuza n'ikintu kiva muri urwo rusaku. Haleluya. Abo tubana barabimenya, abatwumva barabimenya, abadukurikira barabimenya ko dusenga, ababyizera n'abatabyizera barabimenya. Turashaka rero urusaku rufite icyo ruvamo. Haleluya. Kandi mu buryo bwombi, mu mpinduka ikoreka ku buzima bwanjye, ngahinduka rwose no mu gice cy'ibitangaza. Haleluya. Byombi biva mu ijuru. Amen. Imana ifite imbaraga ziduhindura. Igihamya cya mbere ubundi si iby'Imana yagukoreye, nicyo wahindutse cyo. Kuko igituma abantu bahakana ko ubukristo buriho nuko baba batubonanye intege nkeya, bagasanga turasenga ariko tukongera tugasa nabo. Igihamya cya mbere rero ni ubuzima bwahindutse. Haleluya. Umuntu akavuga ati na Hortense twiganye yahinduka. Burya nicyo gihamya cya mbere. Uko dusenga twishyira Imana, Imana iboneraho igatukoraho, ikaduhindura, tugahinduka ibihamya ko Imana igikora. Kanaka wari umujura nawe yahinduka, kanaka wari umusambanyi yarabiretse, wa muntu wavugaga nabi yarahindutse. Haleluya. Icyo gihane ni cy'ingenzi, ni igihamya, kandi Imana ikitaho cyane cyane kuko nicyo kizabasha noneho gutunga ibitangaza kandi kikabitunga igihe kirekire. Iki gihane kitakozweho, ibitangaza biza gake gake. Haleluya. Umuntu yazamuwe cyane, iki gihande kitarakozweho, akagira amafaranga cyangwa icyubahiro, biramusindisha. Amafaranga n'icyubahiro birasindisha. Haleluya. Ariko iyo umurimo w'Imana urimo ukorwa muri twebwe, ubuzima burimo buhinduka, amafaranga araza ntadutware uruhu n'uruhande, ahubwo tukayakoresha mu bwami bw'Imana, tukayakoresha kubw'umumaro.
tukayarya tukayanezererwa, abandi bantu dufite aho duhuriye nabo bakayaryaho bakayanezererwa, ubwami bw'Imana bukayungukiraho. Haleluya, izina ry'Imana rikarushaho guhabwa icyubahiro. Muranyumva nshuti z'Imana? Ariko iyo tuyabonye tukabona n'icyubahiro n'ibindi tujya dusenyera bitandukanye, tukabibona uru ruhande rwo gukorwamo n'Imana rutabaye, tubitunga igihe gito kandi mujye munabitinya cyane. Tekereza Salomo uburyo Imana yari yaramuvuzeho, Imana ikamubwira ngo ubwo usabye ubwenge nzaguha, n'Imana yabimuhaye, nzaguha n'ubutunzi mu bami bakubanjirije n'abazaguheruka nta muntu uzigera bigira. Haleluya. Ariko bwacya bigasindisha Salomo, ibintu byavuzwe n'Imana byavuye mu ijuru bikamusindisha. Rero birakomeye kujera bya bindi byiza dushaka, ubutunzi, cyubahiro, guhirwa ku buryo wikebuka ukajya usanga ahantu hose harahiriwe. Mu rushako urahiriwe, mu rubyaro, mu mafaranga, mu kazi, mu magara mazima, hahandi ukebuka ugasanga ibintu byose warahiriwe. Ariko gukomeza guhirwa, umuntu agakomeza akagirira Imana umwanya, ntibimutware ngo bimujyane aho isi ijyana, ahubwo agakomeza ashyize amaso ku bwami bw'Imana no kwibuka ko igihe kimwe azajya mu ijuru. Nuko uwo muntu aba atindana n'Imana. Sibyo nshuti z'Imana? Haleluya. Turifuza ubuzima burimo imbaraga, turifuza ubuzima bwakozweho n'Imana, Imana ikadukoraho tukaba abantu bahindutse, Imana ikatwuzuza imbaraga zayo n'ibyiza itanga, kuko byose irabifite. Haleluya, amen. Ibyakozwe n'intumwa igice cya mbere umurongo wa mbere, tumanukane buke bukeya. Ikintu ufite ku mutima wanjye nuko ibintu by'Imana byakuzura, bikuzura muri wowe bikajya bimeneka tukabibona n'inyuma. Haleluya. Ntibihabe ari imitonyi. Yesu ashimwe. Iby'Imana bikakuzura ukabyuzuza aho uba n'aho ukorera. Oh haleluya. Bigasa nawe, umuntu akabikubonaho utaravuga, akabikubonaho uvuze, akabikubonaho ukabyibonaho, ukabyiyumvamo n'abandi bakabikumvamo. Turambirwe ibitonyanga. Amen. Reka dusome umurongo wa mbere ngo Teofilo we, muri cya gitabo cya mbere nanditse. Haleluya. Inde wanditse? Luka yandikira Teofilo. Haleluya. Teofilo we, muri cya gitabo cya mbere nanditse, bwaramubwira bura butumwa bwiza bwanditswe na Luka. Teofilo we, muri cya gitabo cya mbere nanditse ibyo Yesu yabanje gukora no kwigisha byose, kugeza ku munsi yazamuriwe mu ijuru, amaze gutegeka intumwa yatoranyije azitegekesha umwuka wera. Haleluya. Luka ndamwishimiye cyane, nizere ko nawe uri bumwishimire. Murabizi ko yari umunyamahanga, umuganga wagendanye na Paulo. Murabizi ko atari ahari mu ntumwa 12, niba mutanabizi ubwo nyine murabimenya. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Hanyuma ariko amaze kumva imirimo ya Kristo n'ibitangaza bya Kristo, agira ishyaka ryo kubyandika, byo kubimenyesha, kugira ngo uyu munsi natwe tube tubifite. Haleluya. Teofilo we, muri cya gitabo cya mbere nanditse ibyo Yesu yabanje gukora no kwigisha byose. Mu yandi magambo, ikintu cyose yamenye yifuje kukimenyekanisha. Aba ni abagabo babaye ab'umumaro mu gihe cyabo, none umumaro wabo uratugeraho. Nawe Imana irifuza ko ibya Kristo bikuzura kugeza igihe bisesekara bikagira umumaro mu gihe cyawe. Haleluya. Nifuza ko tuzamuka mu cyumba cyo hejuru gusenga, twahakura ibintu by'umumaro bya Yesu byuzuye, bikagira umumaro, bikameneka mu bo tubana. N'igihe twazaba twarapfuye, abantu bakajya bavuga ngo hari umugore wabaye inaha ngaha. Haleluya. Hari umukobwa wabaye inaha ngaha, hari mwene wacu twavukanaga. Yesu ashimwe. Ibyo Luka yanditse turimo turabisoma, yagize ishyaka ryo kumenyekanisha imirimo ya Yesu yose yamenye. Haleluya. Ibyo Yesu yabashe gukora byose no kwigisha byose, kugeza ku munsi yazamuriwe mu ijuru, amaze gutegeka intumwa yatoranyije azitegekesheje umwuka wera. Haleluya. Hari abantu, hari ubwoko bw'abantu biyemeza kumenyekanisha ibya Yesu. Impamvu dusenga tugashyiramo n'ijambo ry'Imana ni ukugira ngo tube abantu bari balance, bari equilibre. Haleluya. Iyo umuntu asenga ataba mu ijambo ry'Imana, asenga nabi, agasengera no mu buyobe, rimwe na rimwe agakora n'ibintu bitabaho. Imana yacu tugirire neza. Turimo turazamuka mu cyumba cyo hejuru rero, kugira ngo tube muri aba bantu buzurwamo n'ibya Yesu, bikameneka, bakabimenyesha abandi, bakabigirira ishyaka ridashira. Haleluya. Ngo amaze kubabazwa ababonekera ari muzima, aracyakomeje kuvuga ngo amaze kubabazwa ababonekera ari muzima, atanga ibimenyetso byinshi. Haleluya. Yesu ameze nk'umuntu wakoresheje buri gihe cye cyose ku buryo nta mwanya n'umwe upfa ubusa.
ndibajije ndimo nsoma ibi byanditswe, ese amaze gupfa no kuzuka nimba yaravuze ati data reka mbe ndetse kugaruka mu ijuru nongere mbabwire n'ibi muri iriya minsi 40 yakurikiye kuzuka kwe nibi yakoraga ngo amaze kubabazwa ababonekera ari muzima. Mu yandi magambo yazutse atanga ibimenyetso byinshi. Yakoresheje iminsi 40 kugira ngo akomeze convincing abigishwa be, abereke ko ari muzima, abereke ko ariho, abasobanurira imbaraga ze, abasobanurira umumana. Nta kanya na kamwe yapfushije ubusa. Haleluya. Yesu natwuzura nshuti z'Imana, nta kanya na kamwe kazadupfira ubusa. Uzaba ucuruza ubwami bw'Imana bwunguke, ububyara wonsa ubwami bw'Imana bwunguke, ubukora ubukwe ushaka urongora cyangwa urongorwa ubwami bw'Imana bwunguke, ukora ingendo cyangwa uri mu rugo uhinga ubwami bw'Imana bwunguke. Haleluya. Turifuriza twese kumanukana imbaraga mu cyumba cyo hejuru. Haleluya. Ngo amaze kubabazwa ababonekera ari muzima, atanga ibimenyetso byinshi, agumya kubabonekera mu minsi 40 avuga iby'ubwami bw'Imana. Yarabiyerekaga. Mwibuke ko Bibiliya imeze nk'incamake, kuko iyo babyandikamo byose ntibyari gukwirwamo, ariko iyo minsi 40 yari afite ibyabereka umunsi ku munsi. Haleluya. Atanga ibimenyetso byinshi. Nasomye Bibiliya y'Icyongereza yitwa NIV, ifite Icyongereza cyoroshye, iravuga ngo convincing proof that he was alive. Yabaga convincing proof. Convincing proof ni nk'ibihamya bajyana mu rukiko. Haleluya. Murabizi mu rukiko bakenera ibintu bifatika. Ntabwo uvuga ngo n'abatanga buhamya bavuga ngo naramubonye nibyo, ariko bashaka ibintu bifatika. Yesu rero yabahaye convincing proof ko ari muzima. Haleluya. Murabizi ko na Toma yibarije ngo yivuge ngo jye sinabyemera, kandi yabivuze Yesu adahari. Haleluya. Yaraje Toma, ngira ngo sinzi yari yagiye wenda guhaha cyangwa yatawanyitse, abigishwa abandi bahari Yesu arabiyereka. Toma agarutse baramubwira ati twamwiboneye. Thomas aravuga ati ntibishoboka. Yarakurikije uko bamubambye, akurikije uko yabonye apfa bigakunda, ashobora kuba igihe bamukurikiraga nubwo Yesu yarabwiye ko azafasha, ko yaravuga ati ntago bizakunda. Dukurikije uburyo azura bapfuye, dukurikije uburyo agabura, dukurikije uburyo agenda hejuru y'amazi, dukurikije uburyo yirukana abadayimoni mu bantu, ntago yapfa ariko babona arapfuye. Guhakana kwa Thomas rero ko ari gufite ishingiro. Aravuga ati ntamwiboneye, ngo nkoze intoki mu nkovu zo mu biganza bye, naho bamuteye icumu mu rubavu, ngewe Thomas ntago nakwemera. Convincing proof. Haleluya. Yesu araza n'ibihamya bizima, akinjira areba Thomas, arambwira ati Thomas ngwino zana urutoki. Haleluya. Kora ahangaha, ukore n'ahangaha, hanyuma wemere. Reka do Yesu icyubahiro. Haleluya. Ntabwo Yesu ashaka gutwara mu bintu by'igipindi ngo uzasigarane Yesu wumva nyorutanse. Arashaka Yesu kukwiyereka ku giti cyawe. Haleluya. Ukagira ibihamya mu buzima bwawe. Nshuti z'Imana, rendezvous yo gusenga niboneka mujye muza dusenge, kuko niho hava convincing proof. Haleluya. Ibihamya niho biva, umuntu akabyimanikanira ku giti cye, akajya avuga ati baramumbwiye ariko noneho naramwiboneye. Yarangaburiye mu nzara nyinshi, yankijije indwara kwa muganga bampakaniye. Haleluya. Yanciriye inzira bigaragara ko ntaho zaca. Yanyujije umwuka wera, bya binini nahakanaga by'uko indimi zibaho narabyiboneye. Reka do Yesu icyubahiro. Haleluya. Burya guhakana ibintu byakorewe ku bandi biroroshye, kandi koko twanabihakana kuko ntituzi ibyabo. Twabwirwa n'iki ko batigirisha? Twabwirwa n'iki ko atari igipindi badutera? Twabwirwa n'iki ko atari urusaku nk'uko abogeza Rayon Sports badasabwa kuzura umwuka wera? Haleluya. Twabwirwa n'iki ko atari amarangamutima yazanywe n'ibicurangisho byiza? Ukeneye ubwo buzima ku giti cyawe, uburyohe bw'ijuru muri wowe ku giti cyawe, umunezero w'Imana muri wowe ku giti cyawe. Haleluya. Yesu ubwo yabihaye Thomas, nawe ntazagusimbuka. Ariko Thomas yarari he? Yaragarutse aza mu bandi bigishwa. Niyo mpamvu ngewe nawe tuzamuka mu cyumba cyo hejuru, tukongera tukabivuga, turashaka kumanukana ibintu bifatika. Umuntu azi ku giti cye, waca mu mwijima w'ubuzima ukabuza iti narabibonye. Haleluya. Ukavuga uti nubwo ntarimo ndeba imbere uyu munsi, ariko hari icyo nabonye. Haleluya. Ibyo bintu bitubera igitsika mutima, igihamya, ukavuga uti naramubonye. Mwibuke ko aricyo cyashoboje Dawidi gutsinda Goliyati. Igihe abantu bose bari bafite ubwoba, ingabo za Sawuli zirimo n'abakuru be bafite ubwoba, icyamutinyuye nibyo yari yarabonye ari wenyine. Aravuga turi mu Filistia, mugereranyije n'intare, nkamugereranya n'idubu, ndabona dateye ubwoba. Imana ikuremera ibihamya. Mu cyumba cyo hejuru ntazamukana ubunebwe. Haleluya. Nituvuga kwiyiriza wiyirize, nitutanabivuga wiyirize. Nituvuga kuzinduka uzinduke, nitutanabivuga uzinduke. Uvuga uti Imana, aya ni amahirwe y'iminsi 7 yongeye kugaruka, ndashaka kumanukana ibihamya. Ubuzima buhindutse, intege nkeya zikuriho, hari abandi bazihoranye n'izikuruta.
bukeye barazikira kubera Imana. Haleluya. Turashaka kuba ibimenyetso ubuzima bufite ibihamya. Haleluya. Niba Yesu yaramaze iyo minsi 40 abaremera ibyo bihamya bifatika kugira ngo haraho ibyo batumvise mu myaka 3 irengaho gatoya babanye abaho ibindi bihamya bwo ati dore nazutse. Yashobora kuzuka akagenda nta muntu umubonye bakazasigara bashidikanya. Ba Petero akavuga ati kuse burase kuko yarazutse ese ntiyazutse ese baramwibye. Mwibuke ko ikinyoma cy'uko bamwibye cyari gihari. Ese baramwibye koko ese ko twasanze imviri mu busa ese ko amarika batukese ubundi tubwirwa n'iki. Ariko Yesu amara iminsi 40 nta kindi ashishikaje kubasigira ibimenyetso by'ibihamya bizatuma Petero nubwo bamwica avuga ati ibyo byose yarazutse. Bakamucurika kugira ngo bamugire n'abakavuga ati naramubonye yari yambaye umubiri w'ubwiza. Kuko mwibuke ko azuka yacaga mu bikuta nkaho hafunze. Urumva rero nizo mbaraga bari bafite. Bakavuga ati Petero nubwo banyica naramubonye, ndamuzi ashonje turi kumwe afite inzara, ndamuzi asinziriye mu bwato amazi yenda kuturengera yavamo yakanguka kacecekesha, ndamuzi icyo akora bamwica akanazuka, ariko naramubonye yambaye n'umubiri w'ubwiza utagipfa. Naramubonye atakimeze nkatwe yinjira aciye mu bikuta. Twaramubonye kandi azamuka hejuru. Haleluya. Ibihamya bifatika. Twaramubonye mu cyumba cyo hejuru. Yaratubwiye ngo nidutegereze Yerusalemu kugeza igihe data azasuka ibyo yasezeranye. Twarawubonye umwuka wera umanuka. Petero akavuga ati njyewe ndiyizi Petero ufite intege nkeya. Mwampakanya mute ku ijuru ritariho? Mwampakanya gute ku mwuka wera udahari? Kandi Petero niyizi mwihakana, nkaba nakibasha kumwihakana. Ibihamya by'umuntu ku giti cye. Reka duhese icyubahiro. Haleluya. Nibyo dushaka, ibihamya by'umuntu ku giti cye. Umuntu wese wizamukiye mu cyumba cyo hejuru. Mwibuke ko indimi z'umuriro zabagiyeho bose uko bari 120. Nta muntu wasigaye. Ntiwemere gusigara. Haleluya. Ngo nuko abateraniriza hamwe rukaracyara konta umugabo wiyemeje kwamamaza ibya Yesu. Ndakwifuriza kwamamaza ibya Yesu mu gihe cyawe. Ngo nuko abateraniriza hamwe abategeka kutava Yerusalemu atahubwo murindira ibyo data yasezeranije ibyo nababwiye. Nuko kuko Yohana yabatirishaga amazi, ariko mwebweho mu minsi mike muzabatirishwa umwuka wera. Haleluya. Kuko Yohana yabatirishaga amazi, ariko mwebweho mu minsi mike muzabatirishwa umwuka wera. Umva impamvu dukwiriye kuba abantu badasanzwe, nuko n'umubatizo wacu udasanzwe. Haleluya. Amazi umuntu yayiba, amazi umuntu yajyamo koga, n'umundi mujya muhara mu kivumu koga. Iyo mwoze kandi turicubiza sibyo nanjye njya noga. Haleluya. Turibira tukajya mu mazi rwose tukavamo bikamera nk'umubatizo. Ariko Yesu aravuga ngo si icyo cyonyine, hariho undi mubatizo w'umwuka wera. Haleluya. Impamvu tuzamuka mu cyumba cyo hejuru nuko twifuza ko ibi byanditswe byakoreka ku buzima bwacu, tukabatizwa mu mwuka wera. Ababatijwe tugahora twuzuzwa. Reka duhese icyubahiro. Haleluya. Amazi umuntu wese yayajyamo, ukijwe n'udakijwe bayajyamo, ufite idini n'utarifite bayajyamo, ariko umubatizo w'umwuka wera n'umwihariko wacu abana b'Imana. Ubwo byanditswe tukaba tubibikiye nk'uko Petero yabwiye babantu ngo isezerano ni iryanyu n'abana banyu n'abazahamagarwa hanyuma. Ubwo bihari uzamuke mu cyumba cyo hejuru byifuza, uvuga uti ndashaka uyu mubatizo. Uyu mubatizo usohora abantu mu ntege nkeya. Haleluya. Uyu mubatizo uzana itandukaniro. Twarabivuze ku cyumweru, yarababwiye Yesu ngo ntibishoboka ko abisi bamuhabwa, ntibamurora, ntibamuzi, ariko mwebweho. Haleluya. Exception ku bana b'Imana, umwihariko wacu twebwe tuzamubona kuko ariho. Amen. Haleluya. Impano z'Imana wongere uzinyoterwe uri muzamuka mu cyumba cyo hejuru. Ubuzima buhindutse ni bwiza, ariko twasanze n'abantu bajya bagira discipline bakenda kumera nk'abakristo, akabatangana cyangwa niyo yangana abasha kubihisha. Haleluya. Akaba adasambana, atanywa itabi, atanywa inzoga, kandi adafite umwuka wera. Ariko turashaka twebwe umwihariko. Haleluya. Twongere tunyoterwe impano z'Imana muri twe. Mwibuke ko biratubwiye ngo buri umuntu wese yahawe ikimugaragazaho iki? Umwuka. Impano zasinzire muri twebwe, tuzamuke mu cyumba cyacu tuvuge ngo data ongera watse za mpano nahoranye kera, cyangwa nazaziri ntigeze ariko nasomye muri bira, ongera watse. Haleluya. Abasaruzi barakenewe muri iki gihe cya nyuma. Ibyaha biragwiriye inshuti z'Imana, ibyaha no kwamamaza n'ababishyiramo imbaraga ngo babyamamaze baragwiriye. Kumanywa nasenza akanya gatoya numva nigiriye isoni, kandi najyaga nitekereza mu bantu badafite isoni zo kwamamaza iby'Imana. Wowe se kumbona
numbona nko mu bantu bashize amanga saho unshyira ariko nitekerezaho gatoya ndavuga ariko mana vraiment niba abantu bamamaza bakamamaza na Prudence bakamamaza Primus bakamamaza bya bintu byose indayi ikishyira kuri public igakora cano y'uburaya amafoto y'abakobwa beza bambaye ubusa ntibagire isoni yo kuyashyira hanze di kandi ejo wenda bazabona abagore ejo bazanakizwa uzi ko umuntu ashobora gukizwa yaramaze kwamamaza ibintu bibi ukajya uburaho kwirwa cyakora Yesu ni mwiza waratubabarira tu aba bantu bose bakabyamamaza ariko twagiye kuvuga iby'ubwami bw'Imana ukumva rimwe ufite ubwoba baravuga iki baravuga ngo nuko ibonekeza baravuga koko nawe ruta ya numva ndisetse kweri reka duhese icyubahiro haleluya Imana ikeneye abasaruzi ubwami bw'Imana bukeneye abantu bamaramaje batavuga ngo baravuga iki bakivuge ariko hagira undi muntu umukizwa bakivuge hagira undi muntu ucungurwa bakivuge hagira umuntu umucika ububata bwa Satani iyo umuntu akora ibyiza baravuga niyo akora ibibi baravuga icyangombwa nuko umutima wawe ubiziranyeho n'Imana icyo mushaka nimushira ubwoba mushira amanga mukorera Imana mudasigana n'umuntu n'umwe haleluya ikiza cyose Imana yashyize ku mutima uzi kuvuga uzi gukora ugikore kuko Satani we yamamaje ibibi arabispreadinga n'imbaraga biranyanyagiye niyo utabishaka uhura nabyo biranyanyagiye ahantu hose none abana b'Imana dukomeze tugira isoni ndi umunyarwandakazi ngomba kwitonda ngomba kugenda buhoro iyo ubizi icyo usa nabi iyo imyiriye biba bitarimo nabona abantu bogeza amakipe urwanga rukabarenga none turogeza umwami w'abami haleluya watsinze urupfu ukura abantu mu cyaha utanga ubugingo buhoraho tugatunga ijuru tugituye muri Karongi ariko waba ufite ijuru muri wowe ubwo muntu tumuvuge bukeya koko cyangwa Imana ikaduha imbaraga haleluya tugahindukira muri iki cyumba cyo hejuru amen haleluya sibaye amagambo ndayarangiza reka dukomeze ku murongo wa 6 ngo nuko bamaze guterana baramubaza bati mwibuke ko Luka arimo arakora nka reportage ni nkaho ugiye gutara inkuru ukaza kuzisubiramo uko zagenze ariko ukazisubiramo neza uri umwizerwe haleluya ngo nuko bamaze guterana baramubaza bati mbese mwami iki nicyo gihe wenda kugaramo ubwami mu Bisiraheli arabasubiza ati si ibyanyu bari bagifite ibibazo nyine bivangavanze by'ubwana niyo mpamvu bagombaga kuba mu cyumba cyo hejuru kugeza bujuje umwuka wera haleluya ngo arabasubiza ati si ibyanyu kumenya iby'iminsi cyangwa ibihe data yagennye ni ubutware bwe wenyine arabasubiza ati si ibyanyu kumenya iby'iminsi cyangwa ibihe data yagennye ariko hari ibindi byanyu nibyo dusanga ku murongo wa 8 si ibyanyu kumenya ibihe kandi iby'ibihe nibyo abantu batindamo usanga tugiye impaka z'iminsi azagaruka ryari ntazagaruka azaza mbere y'ikinyagihumbi azaza nyuma yaho tribulation 666 ibintu byanditse ku ngofero ya papa ibiki usanga dutinda muri ibi ngibi yanze kutumenyesha haleluya ngo arabasubiza ati si ibyanyu kumenya iby'iminsi cyangwa ibihe data yagennye ni ubutware bwe wenyine ariko hari ibyanyu no guhabwa imbaraga icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera nabamanukira umva ibyacu inshuti z'Imana no guhabwa imbaraga haleluya si ibyanyu kumenya iminsi n'ibihe data arabyihariye nihagera ko agaruka gutwara itorero azaza icyakora yatubwiye ibimenyetso bizabiranga kandi byose birahari mu isi nta na kimwe kidahari ibyorezo intambara inzara urukundo rukeya gukonja ngo Paulo yabivuze ibyo byose birahari ariko aravuga ngo si ibyacu mu yandi magambo mwitinda ku bidafite umumaro kuko bari bamubajije ngo none se ngo iki nicyo gihe wenda kuzaruramo ubwami mu Bisiraheli ese tugiye kuganza ese tugiye kugira izina ese tugiye gutegekana nawe mwami harageze bwa bwami bwenda kumera nk'ubwa Dawidi bukomeye kumurusha ese harageze batinda mu bidafite umumaro Yesu aravuga ati ibyo ni mubiveho muze tubereke iby'ingenzi bizatuma mumpamya mukarinda mugera mu rupfu mutabivuyeho haleluya ibyanyu nibyo kwakira imbaraga nasanze ko twakira imbaraga z'Imana niko tuva mu tuntu n'utundi utuntu tw'udufeke bamvuze bandebye bandamukije cyangwa ntibandamukije uko tugira imbaraga niko dusanga ibyo bintu bidafite umwanya tuba dusiganwa ahubwo twifuza kwihirana n'umwami haleluya ni byiza gusurwa ni byiza kugira sociale turakayigira murakayigira ariko mbabwiza ukuri uko imbaraga z'Imana zigwira muri twebwe duhora dukumbura ibihe byo kuba twenyine kuko iyi si ntigituma abantu baba bonyine
uko tugwiza imbaraga ntago wababara ngo ntibagutumiye mu bukwe, ahubwo iyo batagutumiye uprofita uwa gatandatu ukawukoresha, kuko kuva kuwa mbere kugeza kuwa gatanu wenda urakora uri mu kazi. Haleluya. Ngo muri bridal shower baranyibagiwe, iwacu baranyibagiwe, nuko imbaraga z'Imana zitaraza, ariko niziza muri iki cyumba cyo hejuru yo uzanezererwa no kubaho wagombye kuba. Hanyuma ujye mu bantu kubw'impamvu z'icyo ugiye kumarayo, ujya aho ukenewe. Hari tuba dukenewe n'ahandi tudakenewe, hano batari bunamenye ko waje cyangwa utaje, ntacyo uhakura, ntacyo uhajyanye, nyamara mu cyumba cyo hejuru aragutegereje kugira ngo hakure imbaraga. Haleluya. Ngo icyakora muzahabwa imbaraga. Arabwira ati bigishwa banjye dore ibibareba nibi, ni ibintu byo kwakira imbaraga. Umwuka wera nabara kubamanukira, umwuka wera kabuzura, mugahabwa imbaraga, mukaba abagabo bo kumpamya. Haleluya. Mukaba bahamya bukuri, mukampamya Yerusalemu, mukampamya Yudaya hose ni Samariya no kugera ku mpera y'isi. Haleluya. Si ibyanyu kumenya ibihe, icyo nzi nuko nzagaruka kubatwara, ariko dore ibyanyu mukeneye nona. Petero, namwe nshuti zanjye, namwe bigishwa, torero ry'Imana, dore ibyo dukeneye ni ukugwiza imbaraga tukaba bahamya. Mu cyumba cyo hejuru ntabwo tuhakuramo ubuhamya bwo kumunwa gusa nk'uko ufashe mikrofone, tuhakura ubuzima bwahindutse igihamya. Haleluya. Tukaba ikimenyetso kigirwa impaka. Yarakijijwe, nibyo yarakijijwe, bakaduhamiriza. Haleluya. Bakavuga ngo yarahindutse, ubuzima bwe turabuzi, kandi bakongera kuvuga ngo yaratabawe, turamuzi, arira byaranze gucamo, ubuzima bwacu bugahinduka igihamya. Haleluya. Haleluya. Kandi muzaba abagabo bo kumpamya, ubwami bw'Imana bukeneye abagabo bo guhamya. Abahamya ni nk'aba bantu bahagarara mu rukiko. Murabizi iyo umuntu ahagaze ku bintu yabonye abivuga nta mususu. Petero yaratubwiye ngo tuzabe dufite iteka impamvu zo gusubiza umuntu tubaje impamvu z'ibyiringiro byacu, duhorane, mbese tuhorane amagambo yo gusubiza hafi. Uko rero umwuka wera atagwirira muri twebwe, ibihamya bitubana bikeya. Niyo mpamvu umuntu yakujyana mu bintu abakristo batajyamo, niyo mpamvu umuntu yagutinyuka akakohereza akantu nk'aka gapfuye. Ariko nituguma mu cyumba cyo hejuru, nshuti z'Imana, nitugumanye ibihe byacu byo gusenga, tuzahinduka abahamya bukuri, ubuzima bwacu buhinduka igihamya kubakijijwe n'abatarakizwa. Haleluya. Buhinduka igihamya cy'abashaka kugwiza imbaraga, bavuga ngo kanaka yagwije imbaraga, nanjye nzazigwiza. Ubwo adacogora nanjye sinzacogora. Haleluya. Kuvuga ibya Petero ni byiza, ariko nitwigeze tubabona. Ubuzima bwawe bwabivuga neza muri iki gihe kuruta ba Petero, kuko umuturanyi wawe arakuzi iyo uca mu bihe byiza, arakuzi iyo waciye mu bihe bigoye, kandi arakuzi uko ubyitwaramo byombi. Ese yarakiza asuzugura abantu? Ese yarakennye arihangana, cyangwa yahise abivamo? Turi igihamya muri iki kinyejana kuruta ba Petero na ba Pawulo. Haleluya. Imana yacu tugire neza, kwambike imbaraga, usohoke wuzuye ibya Kristo, bimeneka byuzuye ahantu hose. Haleluya. Pawulo yandikiye Abaroma mu rwandiko rwe igice cya 13:14 aravuga ngo ahubwo mwambara umwami Yesu Kristo. Iyo iby'Imana byatwuzuye bigasesekara, ntago abantu baba bakibona imyambaro yacu yahinduye umutuku n'iy'umukara, nabyo ni byiza turakayihinduranya, ariko ngo mwambare Kristo. Haleluya. Urabizi umwambaro umuntu yambaye ni umuntu abona mbere. Iyo umuntu yambaye umukara urawubona, iyo wambaye umutuku, amabara mwambaye mwese ndabareba, nayo nambaye namwe murayabona. Umwambaro ni ikintu kigaragara, niyo udashatse kubyitaho hari ukuntu ububizi ngo yambaye umuhondo. None hari igihe biba bimurika amabara y'umuhondo, amabara ari fluorescent yaka cyane, turayabona nka kwa kundi ba polisi tubabonera kure tugahita tubabona kubera imyambaro yabo. Hanyuma Pawulo aratubwira ngo nitwambare Kristo, ahubwo mwambara umwami Yesu Kristo. Icyiza cyo kujya mu cyumba cyo hejuru nuko tumanuka twambaye Kristo. Haleluya. Batakibona ngo ni umugore ubyibushye w'inzobe mugufiya, ahubwo bakabona na Kristo muri we. Haleluya. Reka duhese icyubahiro, ubyifuze gusa na Kristo, ubuzima bwawe butange Kristo. Bajye bamenya kuri umukristo, bashake batazi n'izina ryawe, ariko bavuge ngo twabonye umugore wambaye Kristo, twabonye umugabo wambaye Kristo, twabonye umusore wambaye Kristo, yarahindutse mu cyumba cyo hejuru. Haleluya. Icyakora muzahabwa imbaraga, umwuka wera nabamanukira, muzaba abantu banyambaye, muzaba abantu bampamya bavuze
cyangwa batavuze. Muzaba abantu bampamya murimo mugenda cyangwa mutagenda. Muzaba abantu bampamya mu mago yanyu, muri wene wanyu bazababona mwimpinduka. Haleluya. Ubuzima bwanyu buzaba bwarahindutse kandi buzazana n'impinduka aho bubarizwa. Abagabo bamanutse badafite ubwoba, bamanutse kandi bakoreshwa ibitangaza. Muranyumva nshuti z'Imana, dushake byombi. Reka tujye mu kindi gice cy'ibyakozwe n'intumwa cya 5. Turasoma 12 dusimbuke tujye kuri 17, tugeze kuri 20 twongere dusimbuke tuve kuri 25 tumanuke. Haleluya. Hanyuma turangize dusenge. Ibyakozwe n'intumwa 5:12. Ngo ibimenyetso n'ibitangaza byinshi byakondwaga mu bantu n'amaboko y'intumwa. Ibimenyetso n'ibitangaza bingana biti? Byinshi byakorwaga mu bantu n'amaboko y'intumwa, kandi bose bateraniraga mu ibaraza rya Salomo n'umutima uhuye. 17. Ibyo ari byo byatumye umutambyi mukuru ahagurukana n'abari kumwe nawe bose, ari bo gice cyitwa icy'abasadukayo, buzura ishyari. Ishyari ryari ryavutse kubera iki? Ibitangaza n'ibimenyetso byinshi birakorwa n'amaboko y'intumwa. None abantu bose bakaza aho bari, abafite abarwayi, abafite ibibazo bitandukanye, bakaza kugira ngo bahakirire. Hanyuma aba bantu basanzwe bitwa ko ari ab'Imana ariko badafite ibi bitangaza n'ibimenyetso, batazi ibyakorewe mu cyumba cyo hejuru, babagira ishyari disi. Ngo bafata intumwa bazishyira mu nzu y'imbohe zose. Maze ninjoro marayika w'umwami Imana akingura inzugi z'inzu y'imbohe, arabasohora, arababwira ati, ndagira ngo iyi message marayika yababwiye uyigumane mu mutima wawe. Ngo arababwira ati, nimugende. Nicyo bafungiwe ariko akibashubijemo. Haleluya. Uzi ko ikintu kibi cyose kiba ku mwana w'Imana kiba gishaka kumwambura iki kintu, kudakomeza kuba umuhamya. Hari igihe ugira ngo n'utuntu twawe gusa, gutinda kubona akazi warakije ukagira ngo n'utuntu twawe, gutinda kubyara cyangwa gutinda kurongora no kurongora ukagira ngo n'utuntu twawe. Ntago ari utuntu twawe. Umwanzi arabizi ko yabitindije ashobora kukunyaga, ntukomeze kubigihamya, ukabihugiraho, ukareka gukomeza icyo Kristo aguhamagara gukora. Haleluya. Ngo bafata intumwa bazishyira mu nzu y'imbohe zose, babafunze, bakabaye bacogora bagira ubwoba. Nicyo gituma marayika agarutse kongera kubibasubiramo. Ngo maze ninjoro marayika w'umwami Imana akingura inzugi z'inzu y'imbohe, arabasohora. Ntiyabasohoye gusa nka cya gihe cyaba Petero mu byakozwe n'intumwa hirya muri 12, ahubwo yarabasohoye. Amaze kubasohora babwira n'icyo bagomba gukora. Arabwe ngo nimugende muhagare mu rusengero, mubwire abantu amagambo yose y'ubu bugingo. Mu yandi magambo, ibyo mwazize, ibyo mwafungiwe, nimugende mwongere mubikore. Haleluya. Nimugende mukomeze mube abahamya, mubigihamya, ntimucogore. Nimugende muhagare mu rusengero, mubwire abantu amagambo yose y'ubu bugingo. Bibiliya zindi zongeraho ubugingo bushya. Haleluya. Mu yandi magambo, hari ibintu bishya Yesu yasize abigishije. Hari ibintu bishya mwakire mu cyumba cyo hejuru, kandi ibi bintu birihutirwa. Kandi Yerusalemu izi nkuru ntizirahakwirwa hose. N'aba basadukayo n'abafarisayo babafunga ntago baza ayo makuru. Niyo mpamvu mutarabo gutinda muri gereza. Umva nshuti y'Imana, niyo mpamvu ikibazo atari cyo kukuryamisha igihe kirekire, kuko ubutumwa utwaye burihutirwa kandi hari abantu batarabumenya. Jya ugishyira hasi uvuga uti iki gihari ndakomeje, gikemutse ndakomeje. Haleluya. Kuko ibyo ujya kuvuga birihutirwa. Ngo mwihute muhagare mu rusengero, mukomeze mubwire abantu amakuru y'ubugingo bushya bubonerwa muri Kristo Yesu, kuko Yerusalemu igomba gukwirwamo n'aya makuru. Haleluya. Mana yacu ni nziza. Amen. Ubwo bagiye mu rusengero barigisha. Hanyuma hageze babagabo, aba batware, abafarisayo n'abandi bose baza gutuma umuntu ngo najye kubafungura babazane mu rukiko. Hanyuma haza umuntu aravuga ati, abantu mugiye gufungura rero muri bagezeyo basanga gereza irafunze n'abarinzi bahagaze. Murumva uburyo mukwiye gusoma Bibiliya, murumva izo nkuru zitaryoha. Haleluya. Bagezeyo basanga abarinzi barahagaze, ngo inzugi zirakinze, ngo n'abarinzi bazihagazeho, ibaze kurinda gereza irimo busa. Abantu bagiye kera, abarinzi barahagaze, gereza irafunze. Noneho baraza bababwira izo nkuru, baravuga ati, mva ibyo tubonye ntiturabibona. Inzugi zirafunze,
ingufuri ziracyariho n'abarinzi bari maso nta muntu warangaye, ariko iyo twagiye gushaka bagize gute? ntabarimo. Imana y'ibitangaza, haleluya. Bikwiriye kuba bizima mu buzima bwacu. Haza umuntu aravuga ati rega abo bantu mushaka dore bahagaze mu rusengero barimo barigisha, ibyo mwabafungiye nibyo basubiye gukora. Yesu ni mwiza, haleluya. Haza umuntu arababwira ati dore ba bantu mwashyize mu nzu y'imbohe bahagaze mu rusengero barigisha abantu, maze uwo mutware n'abasirikare baragenda babazana ku neza, kuko ibintu byahindutse. Mbere babajyanyemo babakurubana, ariko babazanye ku neza, abantu gereza itabasha. Ariko wakunze Yesu kugeza igihe Satani agutinyiye, haleluya. Wamwiziritseho kugeza igihe Satani agutinyiye, akavuga ati twamuteze ibumoso tumutega iburyo, tumuteze ibi, ariko uriya mukobwa yaratunaniye, uriya mugore yaratunaniye. Noneho bagarutse muri negosiyasiyo ngo baza ku neza, haleluya. Bafite ubwoba ko barimo barakora ibitangaza n'ibimenyetso, ntibashaka kwiteranya na rubanda ngo batabatera amabuye. Ngo maze uwo mutwaye n'abasirikare baragenda babazana ku neza, kuko batinyaga rubanda ngo batabatera amabuye. Amen. 27. Bamaze kubashyira imbere y'abanyarukiko, umutambyi mukuru arababaza ati ntitwabihanangirije cyane kutigisha muri rya zina? Ahangaha ubundi niho nifuzaga kugera, aho 8, nubwo amagambo yose ya Bibiliya ari meza, kuri 28, kugira ngo tubisengere nibikunda. Haleluya. Ngo umutambyi mukuru arabaza ati ntitwabihanangirije cyane kutigisha muri rya zina? None dore mwujuje Yerusalemu ibyo mwigisha. Mu yandi magambo ntibafite aho babashyira. Haleluya. Mwujuje Yerusalemu, yajagajazwe, mwayujujemo ibyo mwigisha. Haleluya. Tuzazamuka mu cyumba cyo hejuru, twongere tuzamuke, twongere dusenge kugeza igihe Kristo yuzura mu buzima bwacu, hanyuma ibyo bikatwuzura, tukabyuzuza natwe aho tubarizwa hose. Haleluya. Ku buryo umuntu atabona aho abihungira, Kristo akakuzura n'ubwiza bwe. Umuntu yaba abihakana ariko ntiyabasha guhakana ubuzima bwawe. Reka duhese icyubahiro, haleluya. Ubundi ubuzima bwahindutse nicyo gihamya cy'ukuri ko Yesu ariho. Haleluya. Turashaka urusaku rufite icyo rubyara, turashaka urusaku rutarimo ubusa. Ngo umutambyi mukuru amaze ati ntitwabihanangirije cyane kutigisha muri rya zina? None dore mwujuje Yerusalemu ibyo mwigisha, murashaka kudushyirishaho amaraso ya wa muntu. Batangiye kwikeka, badushyirishaho amaraso ya wa muntu ntibashaka no kumuvuga. Haleluya. Kubw'imbaraga z'umwuka wera, abagabo bake n'abagore bake bari mu cyumba cyo hejuru, kuko batagikorera mu ntege nkeya, kuko bemeye gutegereza ibyo Kristo yababwiye. Ibyo bigisha byuzuye muri Yerusalemu hose, none natwe byatugezeho. Haleluya. Unyoterwa ubwo buzima butari ubukristo bwa bucece, no kurwana n'agakiza kawe wenyine koko. N'ibihumbi by'abantu birimbuka, birihutirwa ko njyewe nawe duhinduka tugasa na Kristo mu ngeso. Birihutirwa kugira ngo ibyuzuye Kristo bitwuzuze, niturangiza tubyuzuze muri iyi si yuzuyemo ibyaha, yuzuyemo kubura urukundo, yuzuyemo amaganya n'amarira menshi. Birihutirwa ko twazamuka mu cyumba cyo hejuru bikatwuzura, natwe tukabyuzuza aho hose, kuko ibi bihakanya n'ibituvuguruza ni byinshi. Biroroshye ko umuntu yabyita amadini kimwe n'ayandi, biroroshye ko umuntu yavuga ngo nabashaka amafaranga nk'uko n'abandi bayashaka, biroroshye ko umuntu yavuga ngo barishakira amazina no kubaka amazina, ariko nta muntu uzahakana ubuzima bwawe bwahindutse. Haleluya. Haleluya. Ngo Petero n'izindi ntumwa barabasubiza bati ibikwiriye no kumvira Imana kuruta abantu. Mva abagabo bashize amanga. Haleluya. Abantu barimo basubizanya nabo bafite ubushobozi bwo kubafunga, bafite ubushobozi bwo kubica, nubwo intumwa nazo zifite marayika zifungura. Haleluya. Umurengezi wacu ahora bugufi, inshuti z'Imana. Nubwo byatinda umutegereze n'uwo kwizerwa. Ibyo mushakaho nibyo maze igihe usengera, nubwo byatinda umutegereze. Amaboko ye ntabwo ari magufi, ni umunyembaraga. Haleluya. Uwohereje marayika agafungura aba Petero mu nzu y'imbohe, niwe Mana duhamagara natwe uyu munsi. Nta bubohe, nta bubata, nta kibazo kizagusingira ngo kikugumane. Ubundi abakiranutsi ibibazo ducamo n'ibyo gutyaza amaboko yacu, n'ibyo kutwigisha kurwana. Ngo Petero n'izindi ntumwa barabasubiza bati ibikwiriye no kumvira Imana kuruta abantu. Ibikwiriye no kugira gute? No kumvira Imana kuruta abantu. Imana ya sogokuruza yazuye Yesu wo mwishe mumubambye ku giti,
Imana yaramuzuye imushyira iburyo bwayo ngo abe ukomeye n'umukiza, ahesha Abisirayeli kwihana no kubabarirwa ibyaha. Batangiye kubabwiriza mu yandi magambo. 32, natwe turi abagabo bo guhamya ibyo. Haleluya. Barimo barabihamya imbere y'abantu bafite imbaraga zo kubafunga. Amen. Haleluya. Ndakwifuriza kuba umuhamya w'ukuri. Ndakwifuriza gutindana n'Imana kugeza igihe ubuzima bwawe buhindukiye igihamya. Natwe turi abagabo bo guhamya ibyo. Twahereye hejuru dusoma ngo Yesu yamaze iriya minsi 40 abaha ibihamya, akora ibitangaza n'ibimenyetso kugira ngo bibabere ibihamya ko Yesu ari muzima. Hanyuma ibyo bihamya nabo barabyakiriye. Uyu munsi nibo barimo kwihamya, baravuga ngo natwe turi abagabo bo guhamya ibyo. Mureke tube mu cyumba cyo hejuru kugeza igihe duhinduka abagabo bo guhamya ubutaki bivamo, ubutagicogora, ubutakiнаmuka. Haleluya. Cya cyanditswe kivuga ku rupfu, kivuga ngo hari umunsi tuzavuga ngo warupfuwe, urubori rwawe ruri hehe? Murabizi Yesu namara gutsinda ruriya narwo burundu narwo rukabohwa. Haleluya. Igihe tuzaturubwira ngo warupfu, urubori rwawe ruri hehe? Umva nkubwira iyo umuntu yabaye ubuhamya, Satani agarura ikibazo kimeze nk'icyo yigeze kuzana kera ukiri mu ntege nkeya, ukakibwira uti wa kibazo we, si ubwa mbere nsinda nka bene mwebwe. Haleluya. Haleluya. Ubundi cyara kugira ngo ukaryama ukiyorosa ukiheba ukavuga ngo ibyanjye birarangiye. Satani akakigarura atazi ko wazamutse mu cyumba cyo hejuru, atazi ko wabaye umuhamya w'ukuri, atazi ko wagwije imbaraga, ukamubwira uti icyo ngicyo umwaka utaha ushize naragitsinze, n'uwabanje naragitsinze, n'iki kinkerereza habe namba, ndakomeje mu rugendo. Haleluya. Ndakwifuriza kuba umuhamya w'ukuri. Natwe turi abagabo bo guhamya ibyo hamwe n'umwuka wera w'Imana yahaye abayumvira. Haleluya. Ngewe Petero n'intumwa bagenzi banjye ntituri twenyine, turi abagabo bo guhamya ibyo kandi turabihamya turi kumwe n'umwuka wera uw'Imana yahaye abamwizera. Haleluya. Umva abagabo bamanutse mu cyumba cyo hejuru ngo babyumvise bazabirangwa n'uburakari bashaka kubica. Ariko mu rukiko umufarisayo witwaga Gamariyeli wari umwigisha amategeko wubahwa n'abantu bose, arahaguruka ategeka ko baheza intumwa akanya gato, maze arababwira ati yemwe bagabo b'Abisiraheli, nimwitonde mumenye uko mugirira aba bantu. Muzi ko mu minsi yashize Teyuda yahagurutse avuga yuko ari umuntu ukomeye, nuko abantu nka 400 baramukurikira, buke yaricwa. Abamwumviraga bose baratatana bahinduka ubusa. Hanyuma ye mu minsi yo kwandikwa haduka undi munyagalilaya witwaga Yuda, agomesha abantu benshi baramukurikira, nawe aricwa, n'abamwumviraga bose baratatana. 38 ngo kandi none ndababwira nti muzibukira aba bantu mubarekure, kuko iyi nama n'ibyo bakora nibiba bivuye ku bantu bizatsindwa. Muranyumva nshuti z'Imana? Uyu mugabo Gamariyeli Imana imuha umugisha, yari umunyabwenge ariko murabizi ko yizeraga na Kristo. Haleluya. Ababwiye abantu bigeze kwaduka, uyu Teyuda n'undi witwa Yuda bigeze kwaduka, abantu bakabakurikira ariko bapfa ibyabo bikazima. Aravuga ati rero ibyo uyu mugabo yarapfuye, ariko uko apfa ibyo birushaho gukomera. Abamukurikiye ntago barimo batatana, ahubwo biteguye no kumupfira. Nimwitonde rero muzibukire, ejo mutarwanya Imana mwibwira ko murimo murwanya abantu. Niba bivuye ku bantu bizatsindwa, ariko niba bivuye ku Mana, ngo ariko niba bivuye ku Mana ntimuzabasha kubatsinda. Mwirinde mutazaboneka ko murwanya Imana. Baramwumvira, nuko bahamagara intumwa barazikubita bazibuza kwigisha mu izina rya Yesu, maze barazirekura ngo ziva imbere y'abanyarukiko zinejejwe. Munyumvira aba bagabo, umuntu anezezwa nuko yakubiswe. Ngo ziva imbere y'abanyarukiko zinejejwe nuko zemerewe gukorwa n'isoni bazihora iryo zina, nuko ntizasiba kwigisha. Barazikubita barazifunga, ntizasiba kwigisha no kuvuga ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo iminsi yose mu rusengero n'iwabo. Haleluya. Abahamya b'ukuri bahinduka abahamya b'ibihe byose. Ndakwifuriza ko ibi bintu wumva utazabiciramo hagati, kuko iyo ubiciremo hagati bahita bagira ngo twavugaga ibinyoma. Muranyumva nshuti z'Imana? Mwumvise aya makuru Gamariyeli yababwiye abakurikiye Teyuda, ababwira abakurikiye Yuda n'uburyo ibyabo byazimye. Wowe uri umuhamya w'ukuri mu bantu bakuzi, bashobora kuba bakuzi batananzi. Haleluya. Ndanjye ndi umuhamya w'ukuri mu bantu banzi. Rero iyo urugendo ruciriyemo hagati ntukomeze kuba umuhamya nkuko abakurikiye Teyuda na Yuda byagenze, bagira ngo n'ibya Kristo si bizima. Niyo mpamvu dukwiriye kuba mu cyumba cyo hejuru kugira ngo tugwize imbaraga, tuba abahamya b'igihe cyose. Haleluya.
hanyuma abakuzi bazavuge ngo ni koko Yesu ariho, kanaka yaramukurikiye, twamubonye mukurikira mu bihe byose. Imvura igwa yakomeje gukiranuka, yakomeje gusenga, mu zuba ryinshi yarakomeje. Haleluya. Abahamya bukuri biyemeje gusesekaza ibya Kristo aho batuye hose. Reka duhaguruke dusenge itorero ry'Imana. Imana ibahe umugisha, Imana ikugwiriza inyota. Ubwami bw'Imana buragukeneye. Niyo mpamvu umwuka w'Imana turembuza kugira ngo tujye mu bihe byo gusenga, tugwize imbaraga. Abizeye Kristo bose amazina yabo yanditswe mu gitabo cy'ubugingo, ariko iyo bizeye Kristo bose siko bafite imbaraga. Abizeye Kristo bose siko bafite imyota y'impinduka. Abizeye Kristo bose siko bafite inyota yo kuba abahamya bukuri. Ariko ndakwinginze, niyo mpamvu tuzamuka mu cyumba cyo hejuru kugira ngo tube abahamya bukuri, abahamya bafite imbaraga zitagabanuka, abahamya biteguye gukwiza ibya Kristo hose, gukwiza ibya Kristo mu gice aho twahindutse ku ngeso, gukwiza ibya Kristo mu gice cy'impano n'imbaraga z'Imana. Ubwami bw'Imana buragukeneye. Bukeneye umugore umeze nkawe, bukeneye umugabo umeze nkawe, bukeneye umusore n'inkumi bameze nkawe, kuko aho Imana igukoresha nawe iguhagarika sihongewe izampagarika. Ariko imbaraga ziva mu cyumba cyo hejuru. Mwibuke ko Petero yihakanaga Yesu arira, ni ukuvuga ngo yashaka kumuhamya ariko akabura imbaraga zo kumuhamya. Ariko mu cyumba cyo hejuru yaherewe imbaraga. Muze tuzamuke, twongere tuzamuke. Aha niho dukura imbaraga zo gushyira mu bikorwa ibyo twamaze iminsi twifuza ariko tutabasha. Hari abakristo benshi bakora ibyaha batabikunda ariko bakabura imbaraga zo gukora ibyo bashakaga gukora. Mu cyumba cyo hejuru tuhakura imbaraga zo kurushaho gusa na Kristo. Mu cyumba cyo hejuru tuhakura imbaraga bya bitangaza bimaze iminsi bimeze biri mu mpapuro bikazahinduka ubuzima bwacu. Nturambirwe nituguhamagara gusenga, ntuvuge ngo barongeye ngo turiyirije abananutse bakavuga ngo ibiro bidushizeho. Oya, ni igihe cyawe cyo kubiba, hazabaho n'umunsi wo gusarura. Gusenga no kubiba, ngo ababiba barira bazasarura, bazagaruka bikoreye imiba. Nta muntu uhinga atabira icyuya, nta muntu uhinga ngo ahita abona imbuto ako kanya, ariko umunsi w'umusaruro buzabaho. Ntugire ubute, uve mu kiringiti cyawe, ugabanya amasaha yo kurangara, wiyima ibyo kurya n'ibirangaza by'uburyo bwose bigendanye n'icyo Umwuka Wera arimo akongorera, maze tumushake kuko araboneka, tumushaka araboneka. Turagushaka Mwami mwiza, gira icyo umwongorera n'amagambo yawe. Mu kanya gatoya ibindi bintu abikomereza iwawe. Data turagushaka, mitima yacu irakunyotewe. Wamaze iminsi 40 wiyereka abigishwa bawe kugira ngo bahe ibihamya by'ukuri, ibihamya by'ukuri ku buryo bazamenya neza kuriho, bagasigara babyumva muri bo, biri muri bo, bakazabikwiza Yerusalemu bikahuzura. Inyigisho zawe zikiyuzura Yerusalemu zikazagera no ku mpera y'isi. Ndasenze Uwiteka Mana Nyiringabo, uko twazamutse mu cyumba cyo hejuru, ngo twubake duhinduka ibihamya by'ukuri, duhinduka abahamya by'ukuri. Ubuzima bwacu Mwami buguhamye, ubuzima bwacu bwabwo nabwo bube living testimony, bubuhamya buzima. Uwiteka Mana Nyiringabo, unyubakane n'ubu bwoko, unyubakane n'abahungu bawe n'abakobwa bawe, aho ijwi ryanjye ribasha kugera. Utwubake Mwami kuri iki gicaniro, duhinduka ubuhamya buzima, ubuhamya buzima. Ubaka buri gace kari karimo intege nkeya, ahinduka igihamya. Ubaka Mwami w'abami, ubaka mu gice cy'impano, ubaka Uwiteka Mana Nyiringabo, ubaka Mwami mu gice cy'ubuzima, ubaka mu gice cyo mu mwuka, ubaka Mwami ntagira agace na kamwe gasigara kadahindutse igihamya kizima. Udukoreho Uwiteka Mana Nyiringabo, udukoreho nk'uko wabigambiriye, udukore Mwami w'abami. Hari agace kacu tutanazi kuko tutarakabona, ariko Mwami narasomye sanga ngo ufite igitabo wanditse mu buzima bwacu butarabaho n'umunsi n'umwe. Hari uko wari waranditse uko azabasa, uko azabagukorera, uko azabakwamamaza, imbaraga zaba afite. Uwiteka Mana Nyiringabo, ibyo ni byo dushaka ko biba manifeste ku buzima bwacu. Uwiteka Mana Nyiringabo, iyo twirebye twigarukiriza bugufi,
twigarukiriza bugufi tukirebera mu ntege nke zaturanze, tukirebera aho dukomoka, tukirebera mu gipimo cy'amashuri twize, tukirebera mu mubare w'amafaranga dufite, tukirebera mu ntege nkeya, tukirebera mu gusitara kw'imyaka yashize. Uwiteka Mana Nyiringabo, tukigarukiriza aho ngaho. Ariko nk'uko ba Petero bazamutse mu cyumba cyo hejuru, hari abagabo buzuye ubwoba, hari abagabo batazi guhamya, hari umugabo wihakana n'imbere y'umugore umwe akakihakana akamanukana imbaraga. Niko twazamutse kujya kugushaka Mwami muri iyi misi yo gusenga, kugira ngo uko wagambiriye abari kudukoresha Mwami w'aba, reka impano wagambiriye kuzamukoresherezamo uzimuhe Uwiteka Mana Nyiringabo. Reka utegure umutima we, umutima wagure, uhinduka ubutaka bwiza, uhinduka ikibuga kigari, wasuka mu imbaraga zawe, uhinduka ikibuga kigari, yagure yagure ihema rye, yagure imisengere ye, yagure kwitanga kwe, yagure gukiranuka, yagure kugushaka Uwiteka Mana Nyiringabo, kugira ngo umusukemo ibyo ugambiriye kumusukamo. Uwiteka we turagushaka, turagushaka. Waravuze mu ijambo ryawe ngo vino nshya isukwa mu mufuka mushya, utugire bashya Mwami, kugira ngo udusuke mu imbaraga nshya, udutunganye, utumaremo ibya kera, utumaremo gushidikanya, utumaremo kwigeranya n'abandi, utumaremo ibintu byose bidafite bimaze mu bwami bwawe, maze udusuke mu imbaraga zawe kuko wagambiriye Mwami w'aba. Udukoresha uko ushaka, udukoresha uko ushaka Mwami w'aba. Reka ijuru ridukingukire Mwami, reka ijuru ridukingukire. Ndavuga umugisha ku bwoko bwawe, abahungu bawe n'abakobwa bawe Mwami, reka nibaguhamagara ubitsabe, ijuru ribakingukire bari mu mago yabo Mwami w'aba. Imbaraga zo gusenga ziba umugabane wabo, nk'uko amasengesho babeho, imbaraga zo gushaka mu maso hawe zibabeho. Abatashoboraga kwiriza ubibahe, abatashobora gukura amaso kubirangaza, reka imbaraga zawe zibashoboze Uwiteka Mana Nyiringabo. Kora umurimo wawe mu mitima yacu, kora umurimo wawe mu buzima bwacu Mwami w'abami. Ijuru rimugenderere, ijuru rimukingukire. Natangira gusenga zikora iminota 10, umarane nawe umwanya, umwinjize mu bundi bwirugwa mu mwuka, umambukane mu birere byawe Uwiteka Mana Nyiringabo, umuhishurire ibyo wifuza kumuhishurira. Nasoma ijambo Mwami atajyaga abasha gusoma, uyu munsi rimuryohere, imbaraga zawe zimubeho Uwiteka Mana Nyiringabo. Ahindukire gusa nawe igitondo n'umugoroba, uduhindure Mwami w'abami. Ndasenze Mwami kugira ngo gusenga kose abana bawe bazamukanye mu cyumba cyo hejuru, ibyifuzo bazamukanye Mwami w'abami babikuboneho, kuko uri umubyeyi mwiza, ukabisha inshuti nziza, ubaha ibirenze ibyo basabye, ubaha ibirenze ibyo batekereje. Kandi Mwami uduhagurutsemo ingabo, ingabo zishobora gukorera muri ibi bihe bya nyuma kuzageza ku iherezo ry'urugendo tudacogoye. Urakoze Uwiteka Mana Nyiringabo, ubuntu bwawe bwinshi n'ibyo uduhera ubuntu tutanabisabye, tutanazi ko tubikwiriye Mwami w'abami. Reka bugwirire ku buzima bw'abana bawe. Urakoze Papa, cyubahiro cyose nikikugarukire. Reka umugisha wateye intambwe za hano hantu, umugisha wafashe umwanya wo gusenga tubana bari kure, ineza yawe nyinshi be ku buzima bwabo. Urakoze Papa, cyubahiro cyose nikikugarukire. Ni mu izina rya Yesu dusenze, amen. Imana ibahe umugisha, Imana ibagire neza.